Guys, hari ukuntu uba ufite video nk'indirimbo ariko ugashaka uburyo wagira audio. Muri iyi video ngiye kwigisha ukuntu wafata indirimbo iri video ukayihindura audio bitagusabye ibintu byinshi kandi bikaba mu masegonda make. Mbere yuko dutangira, reba neza ko ufite iyi application ya Xender muri telefone yawe. Iyi ngiyi, iyi application idufasha kuba twafata video, indirimbo iri video, tukaba twayihindura audio. Reba neza ko uyifite, niba utayifite ugenda uyidownloadinge muri Play Store. Natinze mu magambo rero, reka dutangire. Ariko nyaboneka, mbere yuko dutangira, reba niba warakoze subscribe, nusanga utarayikora uyikore. Ubu ikibazo cyangwa igitekerezo wandike muri comment kandi wibuke kulikinga iyi video. Natinze mu magambo, reka dutangire. Njye mugiye kubana ni Mr Teacher again. Vuye hano ufungure Xender yawe, numara kuba wayifungura urahita ugwa kuri screen imeze gutya. Icyo uraza urakora rero, uraza uhite ukanda hano hasi, hano handitse to MP3. Numara kuba wahakanda bahita bakugeza ahantu hameze gutya. Noneho guys, muri iyi video ngiye guhita mfata indirimbo iri audio nyihindure video, uhite ubona uburyo bigenda. Urareba hano ni ibyo mbona nafashe biri video nkahita mpindura audio. Reba kano ka icon kano ko hejuru, kano kizaga flèche, gakandeho. Numara kugakandaho urahita bakuzanira video zose ufite, urahita ushakamo iyo wowe ushaka kuba wagira audio. Njye noneho ukamfate iyi ya Dani Nanone, iyi ngiyi, iyi sample ya Dani Nanone na Chriss Eazy, kanyihindure audio. Urareba ko hano nyine ari video, urahita ukandaho gutya. Numara kuba wakandaho urategereza gake, urareba hano ko birimo birabara bigera kuri, urategereza bikagera ku 100. Guys, ubu ngubu video yacu yamaze kuba yahinduka audio. Kanyiplayinge wumve kugira wemere neza ko ibi bintu bikora, kugira ngo uri kuba wabyumva ko ibintu maze kukwereka atari scam. Reka nze no muri file nyiplayinge urebe. Guys, ngira ngo aha tugeze turi kuba twajyana. Nyaboneka niba utarakora subscribe uyikore niba nta mutima mubi. Guys, urareba hano rero ko ya ndirimbo amaze gukora iyisize ahantu, naho kanyiplayinge urebe, kugira ngo uri kubona ko bino bintu atari scam, bikora 100%. Nawe byikore na telefone yawe ukoresheje n'iriya Xender cyangwa se iriya app nakweretse. Nyaboneka niba utarakora subscribe uyikore, urayikinge, wibuke kwandika igitekerezo cyangwa ikibazo muri comment kandi usharinge video inshuti yawe. Thanks for watching my video. Nawe utaha mu zindi video tuzabe turi kumwe.